Bayikaze bakunze bakukwirikira mbabazi y'umunsi nabateguriye kwakorera amandazi ariko amandazi mu buryo butandukanye hari ukuntu usanga abantu bazi hano amandazi akomeye usanga tugura mu iduka ayo ngayo afata umwanya munini kuyategura kubera ko bisaba kuza kuyasunika n'igipondo cyacyo kiba gikomeye bigufata n'amasaha menshi rero uyu munsi turakora twa tundazi tuba tworoshye umuntu akora igipondo kimeze nk'icya keke ya keke tuya tubekinga ubundi akagenda ushyiramo duke bigeta byoroha biranaryoha kwanza biranagirana vuba vuba kandi nta muntu ufite umwanya wo guta mu gikoni umunsi wose utetse amandazi reka dukore video yacu ibintu dukoresha ni ibintu bitandukanye turakoresha ifarini cup 2 dukoresha amagi 2 dukoreshe ibiyiko 2 bya chapa amandazi dukoreshe ibiyiko 2 by'amavuta y'ubuto asanzwe amavuta utekesha niturangiza dukoreshe na kapu imwe y'amata kuko igipondo ushaka igipondo cyoroshye mu gakiye kidakomeye cyane nanone kitaroshye kitari amazi si ibintu byoroshye gukora ubundi biraza kugusaba n'amavuta menshi yo kuza gukarangisha amandazi yawe ifarini tujye gushyiramo kapu 2 imwe kapu 2 fate kimwe cy'akabiri cya kapu kisukari ubwo rugero udafite urugero wafata nyimugo igikombe cy'ifu na kimwe cy'akabiri kisukari dufate chapa mandazi ibiyiko 2 ikiyiko kimwe ikiyiko cya kabiri izi tubivange dushyiramo amagi ubaye ushaka amandazi menshi ubwo wagenda ufata urugero nashizemo ugakuba kabiri tuvange dufate 1 cup dupime ashobora kuba akonje cyangwa ashyushye biterwa n'uko bishaka 1 cup y'amata ushobora guhitamo kuvangisha ikanya cyangwa ukavangisha umutozo fate kimwe cya kabiri z'agakombe kamatangiye nshyiramo makeya shizemo iki agakapi imwe y'amata na gace gato cyane ubona gace akasigaye ni kapi imwe y'amata na gace gato cyane kuko ntago ushaka igipondo cyoroshye dushyiremo ibiyiko 2 by'amavuta y'ubuto 3 dushyiremo ibiyiko 3 by'amavuta y'ubuto 3 binini turangiza dushyiramo n'ikiyiko cya vanilla ni nka ni flavor turashyiramo ibiyiko 2 bya vanilla bituma zihumura neza amandazi yawe udafite vanilla washiramo udushishwa warapiramo indimu buriya kara gashishwa k'inyuma kararyoha mu mandazi aho nuko igipondo cyawe kiba kimeze ugomba kureka igipondo cyawe kimeze gutyo kijya gukomeramo kurusha cya keke gatoya numva ngo udafite n'urugero ngo gupimisha wowe wapima ku buryo ubona ko igipondo cyawe kitoroshye kitanakomeye urabona kiri hagati y'igipondo cya keke n'igipondo cya pancake
Uragikubita ukabona ko cyanoze. Duterekaho amavuta. Amavuta namara gushya ubundi. Tubone gushyiramo amandazi. Fata ikiyiko ukagikoza mu mavuta. Ubundi ukayora. Gakeya. Warangiza. Ugashyira amavuta. Umuriro mukeya rwose. Kongera amavuta kugira ngo bitagumaho. Chatı ne ya, kozamı da tutacağım. Mafta bir yerim go. Gurçu gurçu. Diyor musun?